dupfa kubw'abantu ariko tubaho kubw'abandi ndinda nikorera umusoro w'abanyarwanda abaye abanyarwanda ngo turazirana ngende umukiga kaze muri ibyago imiryango ifite ntitugira projet ntitugira ingengo y'imari ntitugira plan ariko iyo bimeze bityo ndavuga ngo amakosa yanjye niba ariyo bifashisha mu kundimbura imana mpangana no kuyakuraho kandi ngasaba imana ngo ibimfashemo tuye tuvuga ibidakorwa n'abayobozi neza ariko dufite n'abaturage batuma abayobozi tubabona uko batari sibyo gusa umuyobozi mukuru wataka meya wataka gitifu umurenge ati ni gute umuturage akora ibi bigenda bite gitifu umurenge akatakuwa akagara kenda kumucamo gatatu ni gute umuturage iyo utarahura n'umuturage wananiranye ukubeshya ugira ngo nta muyobozi wahuye nawe muzi ko hari umuntu uvuga ati akarere nyoboye ntabwo kagoye hagoye minisitiri uyoboye ubutegetsi bw'igihugu yego nshuti bakunzi rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop munoneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri nyubako ya Mike muri Mike ako karenge kari mu ibara ritukura iyo urebye hasi ibara ritukura uribona harimo nomero za telefone wahamagara ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire karakujyana mu iduka ngo pi kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa gana Scovia Fashion House muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mike winjira hakorera Rwanda Revenue ugakurikira akarenge kandi zo Scovia Fashion Shop kakugeza neza udukorera kuri ubu kandi tufite umwihariko uko dufite atoriye ibadodera modori zose mwifuza ku bindi bisobanuro uhamagara kuri 07/94/248/483 cyangwa se 07/08/85/284 Scovia Fashion Shop style with us ngo ikaze gukurikira ibiganiro kuri Mutesi Scovia banze kutubwira imyaka agize gese njya mishe imyaka ubwibaye ngahe ninga iya Sara umwe ibiri itatu oya wibarurikiye ntabwo nazagerayo ikiganiro cya Sara ngirejo mbaye nkomeje kubara imyaka imyaka ni myinshi 40 aya gudese uravuga ko ari mike cyane myinshi nyine katuyemere gutyo none ko icyemezo cya nyuma ari cya muganga urumva ni iki cyangwa urumva ni myinshi reka hano hantu tuhaganire gisirimu sa ni myinshi cyane mike hano bari kuri kamera tubwi iyi sura ni imyaka 40 ni mike cyane myinshi ngewe se kuri wowe ngewe se imbizi ntabwo njya mbaswa ntabyo nabona nasubiye uranyishye kwa kuntu umuntu akubaza ikibazo ukamubwira uti nyako hatwa twababazaga muri ihangana ntituyisubiza nta kuri nawe ni kungenje imyaka 40 ni myinshi byarayigenze bite se aho nabaye iki duheruka ibya hano wewe buretse ariko ari uhutaga Uriya uretse abantu babazi kuri ya keke ntigeze amenya uko byarangiye oya irahari hehe irahari abantu bibuka ari amashusho babonye bari abasore bijanje basiga keke abantu bibuka video kumera uko aka kantu nari gase kegurike ariko nyine byarakaze kandi harimo bavuze ati byisize waba nabo usize oya usize ibyo akabisanga ngo batagira babo yego kandi abacu bari benshi hano pe Nabonye amafoto y'ibindi byose nafata. Ibindi se nta. Ayi mu ngiye mbona ibirori ari nk'ibindi. Gusabana. Ibirori ni nk'ibindi. Byari gusabana. Ibirori ni nk'ibindi ni mama yamungu. Yego. Scovia iyo myaka si yo mu mwuga. Uyo ni yo kubaho. Ari yo mu mwuga nabangana na Masamba. Masamba. Ngo niyo maza aririmba. Hano nabyo buri ubwo akagira ingahe. Imyaka y'amasamba se wayishyira mu modoka ikayitwara bisaba kontineri izamo mato yari abantu bamaze imyaka hashaje umakanyaga nakubwira ni ugusaza aratanyirenze yarakuze arakuze urakukera bavuga gukura bakavuga ngo hakura amavuta nk'amaze iminsi ino amaze iminsi yego yego ni imyaka yo kubaho ariko hari iy'umwuga hari byinshi wabonye sinzi impamvu wumva aribyo twagira inkuru usanzwe ubuzima bw'umuntu ntabwo ari inkuru ariko ejo bundi nagiye mu materaniro
materaniro mazazi byarangiye oh yava ku bya mazazi ariko naburaga gato ngo nge mu bururu neza hari indirimbo tukunda kuririmba abayizi muze kuyandika muri comment ivuga ngo mana yacu waraturinze uturinde umujinya wa satani uturindira muri isi shaje uraturinda nitwapfa haleluya kuko naragafashe hakaba kandi barimba tendereza ye Yesu Yesu ri mwana gwendiga o musa ikona ona nzibaza nawe Yesu murokozi nawe aporsiyo ndimo turahise ibyo kigerwa nabije amajwi kandi none ndaririmba nkantuza naje nitaguye kuririmba ariko urumva ko na RPC nkikunkumura neza nayiririmba ubuzima bw'umuntu aba ari ikintu kinini Bibiliya iravuga ngo ntabwo turi abacu ngo twigenge ariko kubaho tubifitemo amahitamo umwana avuka nta mahitamo yakiri muto ariko iyo tumaze gukura tugerageza guhangana n'ibyatwa ku buzima ngo tubihunge cyangwa tubirwanye ibyaduteye turabirwanya ibyo twigemuriye tukagerageza kubihunga ariko mu myaka y'ubuto n'ubukuru byose hari bidusatira rimwe na rimwe twabyihamagariye ahubwo none nabyo byinshi ibyo byinshi ariko dutuye mu isi iteye ityo ntagushobora kubona aho yihungira ariko muri isi dufite abantu babiri bakomeye mu buzima bw'abantu habamo umubyi ababyeyi bakabiri ni sosiyete twakuriyemo ibyiciro byombi sosiyete kari benshi sari bose n'abantu bose nyine ababyeyi ni wacu ni kwa masenge ni kwa data wacu n'umuturanyi ariko sosiyete hari usanga umuntu atari uwo ahavuka ari uwo ahaba ahaba iyo ugize imana rero byombi urabyakira aho uvuka ni ingenzi iwacu ntibakora batya bagira batya tugowe nuko ku myaka yacu dufite imiryango y'abanyarwanda yagize ibyago ndavuga ngo twagize ikibi kiruta ikindi kugira jenoside yakorewe abatutsi hakaza intambara yo guhagarika jenoside igakomeza hakaza n'iy'abacengezi n'ibindi byago byose byadukurikiye cyangwa byatugwiririye twagize ibyago by'uko dufite abana uyu munsi n'abagabo bakuru bamwe muri twe turangana cyangwa baranaturuta bibuka imiryango yabo ariko ntibafite uwo bigana ngo namara kumwigana undi muntu amubwire ngo uri nka runaka amureba rero mu buzima bw'umuntu haba byinshi ibyo byose byaraje biza amaso yacu tubirebesha amaso inzira aba ari ndende ariko umuntu akabaza ngo niki giteye amatsiko ejo bundi twagiye muri ya materaniro twasengaga arimo n'abajenerali bakacwaho amasezerano y'abanyapolitiki amasezerano by'amasengesho bireke hari aba basa nk'abahuriye mu nama yo gusezerana ibyo bazakora ibyo bagomba kureka mbese nako kampindure muri katigisimu y'abanyapolitiki n'abavuga ariko yumvikana sibyo abavuga ari kumvikana n'abanyapolitiki none tubyite amasengesho reka tubyite katigisimu zara n'abahamya batangwamo uretse gato katigisimu se barandarindira penitensiyo hariya reka tuyite penitensiyo sinzi uko abarokore muri ADEPR bakizwa uko bihana sinzi uko kiliziya abaporoso twebwe dufite uko dukizwa ibyaha tukatura cyane ariko tukaba nka sherege tukera de bibiliya ivuga ngo ngo amaraso ya Kristo yandiho ngo urandeba ukabona ndera nk'uko uru rupapuro rusa bityo ngo ibyaha byari biri kuri twe bikatuvaho uwo mw'abantu umwe ntihagira abantu banteza ibyaha umfite umunsi umwe mvutse ndera de ariko muri iriya teraniro cyangwa muri iriya huriro ryiswe gusengera igihugu no gushima Imana perezida yavuze ikintu aravuga ngo dufite abantu batunze byinshi bafite amafaranga ariko naba tindi
muri ubu buzima ku myaka yanjye dufite abatindi twahuye nabo hin mfite abatindi ngewe nza batindi nahuye na batindi bo batindi uzaba ari bo perezida yabadusobanuriye perezida yasobanuye umutindi uwo ari we hatandukanye n'umukene hatandukanye n'umukene afite byose ariko ntashobora kudufasha na gito ahora yibona nk'utabasha gufasha kandi afite byose mu buzima bwanjye ku myaka yanjye uwo mutindi twarahuye aho batindi twarababonye ntago ngane ntarabona batindi nawe mfite ikibazo sibyo kandi ni byiza ko uwo muntu wibuka wabaye utyo uvuga ngo koko akwiye kuba icyitegerezo cyanjye cyangwa akwiye kuba imfashanyigisho sinzaba umutindi w'umuntu uwo ari we wese akaba imfashanyigisho icyo cyiza kibyaruta ukavuga ngo ikindi mu buzima abantu bajye bagerageza mu buzima dufite mu myaka 40 Scovia afite cya 39 cya 38 cyangwa 20 ufite usibye icyo wimariye mbere yuko turebe icyo umariye abandi wowe wimariye iki wowe usanga uri umugisha kuba uri muri sosiyete nyarwanda usanga uri umugisha mu kazi ukora usanga uri umugisha iwanyu cyangwa uri ikivumi uri ibyago byabo uri rwaserera y'umuryango uri ibyago byabo bagize ariko nabo baguhindura samu aturi uretse gato sinikojeje Remera Kanombe bakarigira batya sibyo ariko usibye kuba bari hagaritse hari fayiro yanditse ku ibere rya Scovia ryari riguye none uburyahagaze iyo fayiro yuko bari baze bakarihagarika ntihari umuntu yaguhinduye akakugirira nabi wari imfura hagushirayo ubufura bwawe ntibushira ushobora kurakara umujinya wikubagaho ukangiza ibintu ariko wavuta ariko ubu si wege ese papa mbonye nkora ibi ese mukuru wanjye amenye ibi ese mubyara wanjye ansanza ese umuturanyi wacu ambonye ubwo haba hagarutse nde ngewe wa nyawe asubira inyuma aho umuntu avuga ati mana undenze iki gikombe uwo muntu aba ashaka kuguma ari uwo ari we umuntu akugirira nabi ugasigara udakunda abantu ukabazinukwa ariko iyo uri imfura ugera ukavuga uti se niba mvuga ko abantu ari babigendinde ntange ndi umuntu rega bo batindi nahuye nabo ntabwo byakuye ko nahuye n'imfura reka dusome ibyanditswe byera haleluya dutega amatwi zaburi 26 kugira ngo numvikanishe ijwi ry'ishimwe mvuge imirimo yose itangaza wakoze aha hamwe na hamwe abantu bagira ngo uyu mwanditsi yandikaga wenda avuga imana imirimo myiza yishimwe imana yakoze ariko dufite abantu dushobora kwandikira aya mabaruwa cyane mu buzima kamvuga nko mu nama mpuzamahanga njya mu hari umudamu w'umunyakenya kazi witwa Mildred Ngesa yabaga muri Feminet uriya mugore ushobora kumwandikira SMS muri aka kazi kanjye afite icyo asobanuye niwe muntu watumye njya gusaba pasiporo nkareka resepasi pasiporo nkava kuri resepasi igenda hano mu karere arambwira turabigenza ute ko mfite umwana mutoya arambwira ati Scovia tu umwana ni umugisha ariko kumushakira icyarya ni akarusho vugana n'umutwara asigara n'umwana uriya mukobwa wanjye muto ndamuvuga abantu ntago bazi amafoto ngo mpora mpanganye nuko abantu batagira ikinyabupfura batangiza umwana wanjye cyangwa umuryango rimwe na rimwe bazana amafoto atari ngombwa nagiye mu nama ikitwaga Young Women Africa Addis Ababa mu nama yitwa Ethiopia muri GMAC turambwira ati umwana iyo atari mu nda kumusiga ushaka kumusigira kandi ukubaka ibintu kandi ugakora ndatinyuka nta mpungenge ndatinyuka ndabigerageza ariko nkajya ndyama urabona muri hoteli nziza haba harimo ibisego nka 400 uburyamye makuru ibintu byose nkaryama najya gufata agatotsi nkumva umwana ararira nabyuka
nareba hantu ndinasanga nahurira n'uriya mwana ngira nkaryama nkaba muri urwo nkandikira abona sizi Kigali n'umwana batari kuwarya myuka reka kuko bimwe tubuza amahoro twari uruhinja ruto ariko kuko najyaga mu kazi midureti mu buzima we wenda kuko wena yarabimfashije ama kugerageza ko umuntu ashobora gukora n'ibirenze ibyo uteka ko abantu bakora kandi umwana wanjye nta burwayi yagize nta kibazo yagize yasigaranye na sesanga meze neza hari abantu mu mirimo yacu aza akakubwira ati Scove ibi bintu ukora birakomeye ariko urabishoboye reka ntabwo nabishobora atubishoboye kurenza uko umeze uzi umuntu uhora uzi ko iyo umubyeyi atuka umwana akajya amubwira ngo sori ko ngiye kuvugira ijambo mu kanwa ariko nyine barabikoresha akajya abwira umwana ngo uri ikigoryi kiburabwenge uzi ko umwana agera akajya abwira ubwenge ngo kuko ntabwo ngira ushaka kuvuga ngo niyo nakora ibisa ko ubona ndi ikigoryi ubundi ndarwana n'iki agatangira kureka gutuma ubwonko bwe bugerageza gukora ibyiza abo bantu turabafite mu buzima bwacu ariko dufite abandi bantu niyo asanze wabyanyije akavuga ngo rega ntabwo wakoze ishyano ariko iyo nuzajya ujya gukora iki ujye ugikora utya kugira ngo aya makosa yaje mu butata agaruka abo bantu twabasomeriye iki cyanditswe kugira ngo numvikanishijwe yishimwe mvuge imirimo yose itangaza wakoze uwo muntu azi ngo ntabwo yampaye amafaranga ariko yampaye akazi kandi akaba atari we nyiri ikigo akaza akambwa ati mbega ikiganiro wakoze ukuntu cyari cyiza Scove ugacwawe kandi ubwo wenda Chief Editor yagishwanyagujemo nka gatanu ariko nahura n'uyu muntu akambwira ati uri umuhanga wakoze neza none nkahora ndwana intambara kugira ngo uyu muntu umbwira ko nkora neza tazambwira ati Scove wantenguye kutangiye kubona ibintu urimo ukora ntabwo ari byo kandi ubundi wari iyo ni intambara abantu turwana mu buzima dufite ku myaka yacu ukora ntwari ko ndashaje ho gacwa we kandi igiti ngo bakigorora kikiri gito ubaho nahengamye dore ndaguma ngume kuri uyu ntengamye kungorora ni uguturika igiti cyumye kigoroye kiravunika ariko dufite abantu bo gushima turashima Imana yatanze ubuzima ku muryango cyane abantu benshi mu biganiro byanjye mu bihe bitandukanye barabyumvishe mfite papa wanjye mfite abavandimwe aba bantu n'ab'umumaro muri twe kuri jye no kubankomokaho no ku nshuti zanjye rimwe na rimwe kubera ko nubwo abavuga ibijyanye n'ubuzima bavuga ngo turi ibyo turya ariko inshuro nyinshi turaba batubyara turaho tuvuka turaho twakuze kandi ntibazakubeshye ngo gushobora ubuzima Imana iragushoboza ariko isanga ufite iki Yesu yageze hahandi ngo abantu bashonje babaza ngo mufite iki umwigisha aravuga ati mfite mafatanu n'imigati muyizane atubura iki ibyo wari ufite nta wabura gushima Imana ko yadutuburiye kuri bike twari dufite hakaba nubwo umuntu aba ameze nka yaza habiri ku zuru ry'ingurube iririya mu cyondo kuko ingurube zirisha umunwa abantu barabyumva ni amatungo ariko yafashe zahabu ukayishyiraho bijyagorana ko ushobora kubona zahabu yiriya ngurube ku zuru ryayo ngo unayihashakire ariko hari igihe imvura igwa ingurube ikava mu byo yaryaga yahagarara irya izuba imvura ikagwa kuri rya zuru urwondo rukavaho zahabu ikaka dufite abantu bari mu bibazo biriyo ubuzima ukavuga uti nararengewe ndi mu isayo hari yahinguru birira ntabwo navayo ariko ushobora kuvayo ugahagara ku musozi irebero ati irebero umunara wa nijoro buri muntu wese wirebera arawubona waka nuwajari mujya mubona icyapa kiba kuri siti kamwe Kigali yose iyo yaka indege y'imanuka ikanumbi kiriya cyapa ndakibona ushobora kuba wibwira ngo ninde wamanitse kiriya cyapa ariko wamanitse icyapa ntabwo yakoze imirimo ikomeye kurusha uwubatse iriya nzu w'icyapa yazanye icyapa kingana n'iyi meza hariya ariko yakimanitse kuki ku nzu izamuye
we wazamuye iki ngo abantu bashyireho ibyapa tuzabona ikiriya cyapa nicyo tubona nge simbona city tawa mbona icyapa sibyo ariko ntabwo icyapa ari cyo kinini kurusha iriya nzu ariko nicyo cyaka icyo dukora rero nicyo cy'umumaro kuruta imyaka tumaze icyo dukora nicyo cy'umumaro kuruta imyaka mfite 40 yo kumara iki nibura ubu nonaha hari umuntu ushobora kuvuga ngo dawe ndagushimira ko wazanye Scovia mu buzima bwanjye cyangwa abantu barimo baravuga ngo buri myaka igira ibigeragezo ariko icyo dufite cyitwa Scovia iyo naryo abantu bakicara baka dufite abantu b'ingenzi mu buzima bwacu umuntu uriho adafite umuntu w'ingenzi mu buzima barakubeye ari abantu nta muntu ntabwo ushobora kuba hatari abantu ushobora gupfa kubwa abantu ariko turiho kubwa abantu Scovia hari umuntu uvuga ati ndiho kubwanjye oya hari umuntu uvuga ati abo nkomokaho kariho bakaba katuvuge ko abakomokaho batafite icyo bamumariye Imana ishimwe ko atari njye ariko ariho kubwa abantu ashobora kuba yarajugunywe na mwene se agasamwa na samu bahuriye Nyabugogo mwibuka twita y'umusore yanditse avuga ko ubwo yageraga Nyabugogo agasanga bamwibye cyangwa bikagenda bitajya kwiga akahahurira n'umudamu mukuru w'umunansi akamubwira ko akora CHK ari umuganga akamubwira amazina akamuhita iki cyangwa ikindi kintu nibuka ko byari byagenze narabonye icyo kiganiro uwo muntu ari docteur yambaye itaburiya ari kwa muganga avura yibutse uwo mugore bahuye aranavuga ngo umuntu waba muzi azamushakire sinafashe nomero nayo mfite igihunga ariko nibuka ko yitwaga ushobora gusanga umunsi wo kwiba ariya amafaranga uriya mwana yakata wenda agasubira iwabo rusizi niba ariho yaravuye akareka kuza kwiga kahashi niba ariho yaraje cyangwa indi kaminuza hano yigisha medicine yarangiza kwiga akagera ate bikanga akavuga ati sunda subira wacu mbabwira ko bibye mpamugira ni ngwino umbe nguhaye akazi gato kizamu yahagera akaba devie inzozi ze zo kuba docteur ariko uyu mubyeyi bahuye akabona umwana uhetse igikapu wataye umutwe wabuze itike akamuha wenda igihumbi cyangwa bibiri ni icyapa kiri kuri siti itaba cyatse muri uyu mwana abantu ushobora kuba batekwa igihumbi si ngo ubundi ntiwari buhamagare iwanyu bakayaguha ariko ntabwo uzi ngo muri ayo masaha y'uko iwabo bagera yari burare Nyabugogo maribo bikamutera icyuma cyane bari bumufate bati urarute mu nzira bakamutwara mu nzerezi bamugezeho bati nari nabuze itike bati ngo bakamutegera bamusubiza irusizi kuko wenda ibindi yarazanye babyibiye Nyabugogo wari uzi ari bugereyo yahahamutse avuga ati sinzasubira i Kigali kandi wenda ariko kaminuza aje kwigamiri ariko cya gihumbi mwumva gito ni nka ya zahabu ya kadomi wa kuzuru imvura yaraguye urwondo ruvuyeho Imana izana uwo mubyeyi ntabwo umuntu dupfa kubwa abantu ariko tubaho kubwa abandi abantu ni umumaro pe ahatari abantu ntihari ubuzima ariko n'ahatari abantu ntihari urupfu abantu badahari ntitwapfa nitwe bantu ariko Scovia urupfu imfunzi zose dufite zikomoka ku bantu ariko n'ubuzima dufite ukomoka ku ki nitwebwe bicanyi nitwe dutanga ubuzima nguvuga ngo isi iri muri twe isi bihi ikomoka kuri twe isi ryoshye ikomoka kuri twe abantu bavuga ngo isi randambiye n'abantu bamurambiye ni n'abantu bamurambiye isi ninde n'abantu bamurambiye ariko ndi mu mwuka w'agashoka cyanditswe nshima Imana yanjye iteka ngusabira uko nsenze uyu ni wa muntu w'ingenzi ni ya siti itawe imanitseho icyapa ari we nge ubu hari umuntu wubatse ibintu bye njyewe banshyiraho isi yose yagiye kuri interineti ugasangaho nge ariko hari umuntu wubatse siti itawe njyaho icyapa yagize neza uko nsenze iteka nkusabira umugisha hari abantu Filimoni igice kimwe kane dufite abantu b'ingenzi badufashije uzi ko umuntu ashobora kuguha ubufasha mutaziranye
cyane ubwo ni nabwo nonuka butaza aho bwakomotse ariko ugasanga umuntu yarakuremye cyane ariko disi hari abantu birata ko badufashije usaba yirasera yarakugire neza arimo aganirira abandi akababwira ati mujye mugira neza wende iyo ntagira neza Scovia ntaba yarabayeho abamukomokaho ntibabariho namwe musige kugira neza uwo muntu yatangaga amakuru n'ubuhamya yigisha umutima neza undi atejo namuga Scovia ntiyita ati kandi buriya telefone yatunze ninge wayimuguriye ayowe telefone ya mbere yatunze yitaba ninge wayimuguriye waruzi umunsi ntitabye nari nabaye iki gusa nyine dufite nabantu batazirikana neza yabagiriwe gusa baravuga ngo wibuke neza yagiriwe n'uwo yagiriye abagira imana ariko dufite uko ibihe bigenda ejo nkundi nasezeye kuri BNB abantu bara babikoraho komenti barabiganira mu buryo bumwe cyangwa ubundi mbwira umunyamakuru twakoranaga witwa Jonathan ubwo yambazaga ati ko waseze ndamubwira ngo usome Twitter ya Castari sinzi niba ndi bupfe kuyibona hafi ariko Jado Castari mfasha nawe kuyishaka Jado use nizi bazarabaye nyinshi kumana ntaga yakunda kwandika cyane ariko hashize iminsi sinzi uko nayishaka nkayibona niba yaranditse mu izina rya Pierre oya mu izina rye yanditse nkawe iri foto yanjye uraza kuyibona ariko ntagiri kure cyane ndashaka kuyizana urumva kugeraho urimo urayishaka nawe ndashaka iyi ni BNB yanditse ngo dushimye BNB yanditse ngo dushimye Scovia wari umunyamakuru wacu tumwifurije ishya n'ihirwe bino bintu abantu bashobora kumva uburyo ari umugisha kuba wakoranaga n'umuntu mwatandukana akagusabira umugisha akagusabira guhirwa aka ni akantu gato ndimo nkwereka buretse gato aha nayigezeho aravuga ngo Jado Castani niwe nyiri BNB ntushobora kumva uburyo tugushimira umuhate umurava ubwitange ubuhanga kuba mucyura buhoro muri bagenzi bawe n'ibindi byinshi byiza wagaragaje kandi bikuranga mu kazi urabiza hani mu rugo ntuzakomange uje igihe cyose turi kumwe rwose ni nko kuvuga nyine ko nakwinjira nko mu rugo rimwe abantu bashobora gutekereza ko iyi message nta kimaze ariko kuri nge irarema ese kuko abantu Castari nk'uwankoreshaga umwe mu bakoresha bamwe amafaranga menshi muri uyu mwuga wenda ko tuvuge ko yatangiye kunyakira mbaze kuba umukinnyi uhenze muri kibuga ariko ni umwe mu bampembye menshi ntibikuraho yaba yarayampembye kuko wenda ariyo revo ngezeho yaba yarayampembye kuko ayafite ariko yarayampembye cyita rusange n'iki mushahara munini wa mbere nabonye nk'ahembwa buri kwezi nawe uhawe na Castari atari ikiraka umushahara ni Castari wawumpembye nabo bakorana hanavuga ngo ntushobora kumva uburyo tugushimira umuhate ntabwo nari nzi ko ariko abibona umurava sinzi ko ariko yabibonaga ubwitange ubuhanga kuba mucyura buhoro ntabwo nari nzi ko nteze ituze nubwo wenda yaba atari ko yambonaga ariko aya magambo meza aratuma ngumana imbaraga ntawe yamutegetse kuyavuga ese koko nkwiye noneho ubwo uyu yabibonaga cyahandi ngiye gukora cyangwa uwo dukorana nkwiye kuba noneho ikigeragezo mu gihe uyu yabinyise uyu nawe ampaye akandi kazi ko gutuma ngwana no ko abantu bakomeza kubona ndi umuhanga nkaba mucyura buhoro ubwitange umurava yongeye kunyangasha namusezeye ndataha ariko yandika message inyangasha kubitsemo umwenda muri sosiyete arongeye arandagije ibi byaje byari bikurikiye ubutumwa nashimaga buko nabanye na BNB ndetse n'abandi benshi barashimye bagenzi banjye twakoranye n'uyu munsi ariko turacyakorana reka tuvuge ngo ubuzima bwacu bwo kubaho tujye tugerageza twige gushima
Yego. Ngiye buriya nshobora no guhura na Sam tukarwana. Twarwaniraga iki iyi karamu. Ariko ntago turabanze. Yego. Iyo tumaze kumvikana tugasanga ikaramu yari yanduka yinsubiza. Cyangwa nkasanga narwaniraga ikaramu itari yanduka yijyana. Ubwo ako kararangiwe niwe ngibundi. Twasakiranye mfite icyo ndimo nshaka. Ushobora kujya ngo nyuma ntacyo nasizeyo. Ariko iyo birangiye. Njoskovi. Ubundi nakurakariye. Ubu sinarakaye. Kandi ntagukunze. Ntabwo nkubyinirira pe. Ngonze nkubwira nti ntugire ukusa nimara kurenga mvuga ntugapfa. Ndinda nikorera umusoro w'Abanyarwanda. Abaye Abanyarwanda. Ngo turaziranye. Ngiye ndi umukigakazi. Niko babivuga. Naze ni Umunyarwanda. Ngende umukigakazi w'umunyarwanda kazi. Abanyarwanda. Dore wacu rega ni majyaruguru abantu ntago babizi. Ngiye wacu abaterasaje vuba. Twahingaga mu isosi. Girini. Girini gicumbi. Nta bintu byo kuvuga ngo ikintu abantu bagomba kumenya. Iyo warakaye. Iyo wababa warakajwe n'umuntu ukagira umujinya uba wihaye igihano kiruta icyo uhaye uwo warakariye. Ngiye barasa kuvuga mbere nkakubwira ngo n'undi munsi. Ntuzongere. Turarangiza. Kandi niba ntagukunda ndakuvuga nti ibintu wankoreye bituma nkwanga ntabwo ngukunda. Gikora ibishoboka ntukansatire. Kuko sinkukunda uko uteye sindikunda. Ibyo nkorera birambanga sinkukunda. Igihe n'abandi ari igihe bibabaho. Nkigendera. Icyo gihe iyo ngiye ntabwo nkubita amaso uje ngo nirememe ukuntu ngiye kugusekera kandi unteye umujinya. Oya. Nkigendera. Washobora no kuza ukwambaza uti ko ntagushuje. Ntabwo ntegetswe. Urabizi ko tutari inshuti. Ingofero ntirangiye. Waturuka iriya nkaza nkaguhobera nkaseka kuko nkukunda. Iyo uturuka iriya ubuza uburaza. Iyo nagukunda ndakureka. Ubwo se ntibirangiye. Ahubwo ubute n'ibibazo bw'imyaka imaze kuba myinshi ubu noneho singiye kurushaho n'ababandi napfaga kuvuga ngo ukuri kose niba kuvuga ubu sindi hafi kuba kubwira. Ahubwo nimubwije ukuri. Muri aba bantu bose tuvuga dushima. Badufashije mu mwuga hari abantu bari bitwa Pax Press umuryango w'abanyamakuru igenzura mu Rwanda uharanira amahoro ni umuryango utari uwa leta nyine abanyamakuru benshi hari ahantu buriya mu abantu mwe sinzi niba turi bushimira Rubeli cyangwa tugashimira Perezidante uyu munsi uriho Latifa Kimana sinzi niba dushimira ba Dorufe twakoranye sinzi niba dushimira ba cyuma twabanye twakoranyemo byuma cyangwa cyuma byuma safari sinzi niba dushimira ba Fulgence sinzi niba dushimira abande bose sinzi niba ari media council yaduhuguye media council ibamo ba PC Maker ba Denise n'abandi ba Mugisha RMC n'abarore narajibi mister ajibi ana amafaranga ubukwa bra yusta nubwo yagiye ariko ari mu bantu basinye mbona agafaranga inshuri iyo nayo NDP tujya ku mafaranga ya niwo gacwaho. Bamwe bati si menshi ariko ni menshi nk'iyo umuntu aguhaye amazi mu gakombe gato wari ufite inyota nk'iyo mu butayu. Ayo mazi arusha agaciro uwaguhaye ijerekani mu rugo ufite ikigega. Cyane. Ushobora kuyakaraba kuko yaje ariko niyo ataza wari bubeho. Ni menshi ku wari ufite igitekerezo. Ariko. Kuwampaye amazi y'ijerekani yari menshi ariko uwampaye amazi mu gakombe nta yandi mfite ni ingenzi abantu badufashije kumenya ibyo byose dufite abandi bantu tujya tubona uko bayobora ibiganiro tukabakanira ukagira ngo ni isomo ukamutika ndore hari ubwo umuyobozi avuze atyo agiye kumusubiza ate abo bantu ni ingenzi mu buzima bwacu n'ubu turacyafashe amakaramu turiga dufite hano abagore b'abanyamakuru beza cyane twarebeye uko bakuru uyu mwuga harimo ba Solange Yanone harimo ba Kimana Latifa barahari benshi bakoze uyu mwuga ba Face Imbabazi abantu ntibakibibuka ariko bari abanyamakuru badufashaga kureba uko bayobora ibiganiro umuntu abaza minisitiri nta bwoba we twabonye ba Face Imbabazi babaza badafite ubwoba natwe dutangira gushira ubwoba bwo kubaza ahubwo ntitwashira isoni dushira ubwoba bigatandukana da dutangira kubona abantu baza perezida ntibibagirwe amazina yabo kuki ubundi jyewe ntengurwa nanjye nshira ubwoba ndabaza kandi sinashira isoni ubwongo buve ku gihe nibagirwe uko nitwa abo bose ni ab'ingenzi muri aka kazi
ariko dushobora kuvuga bakuru kagira ngo nibo bingenze wari wakorana n'umwana ukabona ibyo akora ukabyigana ukabikora abantu bakagira ngo niwe yabyigiyeho kuko ari muto kandi ari wowe ubimukopera dufite abana bato muri uyu murimo kuburyo ureba umuhate ubwenge ukuntu yihuta n'iki ukumva biraryoshye ni nko kurya keke na ukabyigana noneho byahurirana n'uko abantu bamaze kumenya ko ufite ibyo ukora ugasanga wabinogeje kurusha ariko ikindi kiri muri aka kazi n'ubuzima bwacu ni ukubwira ubwonko ngo byose sijye ubishoboye njyewe nzi kuvuga nkamenya gutekereza uko inkuru turi buyubake nkamenya kumenya aho turi buyikure ariko sinamenya kuyeditinga nk'uko Theo Kenze Benjamin Shadade cyangwa Romeo bari mu bitunganye Sam ushobora gukusanya amakuru ukayashyira ku murongo ariko ntuyavuge neza ushobora kutayakusanyira ariko ukayavuga neza uzi ikintu bihari urabona insinga z'amashanyarazi buriya tubona nk'insinga nk'ebyiri eshatu n'ibiti cyangwa ibyuma ariko si byo bikomoka umuriro ushobora gusanga hari akantu kangana n'aka gakara gapfundikizo k'ikaramu gacometse ahantu kuri transifa kavuyemo umuriro wabura cyane niko natwe mu kazi kacu iyo buri muntu wese utamuhaye agaciro iyo avuyemo urahangayika hari akantu ubona uyu ushobora no kugacomora akazima hano uyu mukobwa wacu udufasha gukora isuku hadahari ntitwakwinjira yago haba hasate yago ntabwo twabasha kwinjira ariko urabona uyu ukingura hano tukinjira agakinga agacana amatara muri uje ugasanga adahari amatara atatse nimugoroba nibwo wamenya ko yari akenewe ko haba iminsi yose abo bantu n'ab'ingenzi ariko mbere yuko ubaza ibibazo byawe by'amatsiko umuryango uretse papa na mama njyewe ubu mfite iwacu habiri ngira iwacu nakubu habaye hatatu ngira iwacu nkagira iwanjye nkagira iwacu mfite iwacu habiri nkagira n'iwanjye hamwe mfite kwa papa nkagira no kwa data bukwe nkagira n'iwanjye iwacu sakwe babe hambaye cyane si byo kongera wakesha uyu munsi kwa data bukwe cyangwa na mabukwe babaye ari abantu batari imfura bambuza amahoro aka kazi kananira cyane si byo cyane harabo bibijya bibaho Juventina n'umwe mu banyamakuru bageze iwacu azimabukwe umukecuru imfura utagira undi basa uzi kuba mwiza imbere n'inyuma imbere n'inyuma ntabwo biba kenshi ushobora gusanga njyewe imbere inyuma nabaye mwiza ariko imbere ndi inyamaswa ariko uyu muntu iyo byaguhuriyeho byombi ntagira uwo basa uyu mubyeyi n'abandi nka we yakubujije amahoro ntubaho ushobora no kuvuga ngo ntabwo abiwanjye bimbwiye iki ariko wamwibuka ukava kuri rezo kumva ngo yakubwira ati ndenda kugusura ukavuga uti sinakubwiriye imana imuha umugisha n'amahoro ariko hari undi muntu w'ingenzi abantu bose batashobora kumenya nubwo abantu babyibeshya hano muri muburanira uburinganire ubwuzuzanye ubwiza bw'umugore babwita umusatsi niko bibiri ivuga ariko imbaraga z'umugabo zikaba umugore ariko biri kagaruka avuga ngo kwifuza k'umugore kurangirira ku mugabo nuko umugabo kurangirira ku mugore ariko ni nayo mpamvu bahita ngo ni kwa runaka bakavuga izina ry'umugabo nubwo nanjye mpaba rimwe na rimwe abagore bamwe bagafata icyemezo cyo gushaka ngo batazapfa batiswa abagore b'abantu cyangwa batazabura agaciro mu bandi ngo ntibabaye ababyeyi cyangwa abagore rimwe ugashaka n'impyisi rumwe cyangwa nayo igashaka intare y'ingore impigi ikamuhiga ikamuca ibitsi ibyo byose biradushyikira ariko uyu mugabo yabaye imfura pe imyaka itari mike se nyinshira ko ari imyaka cumi gitondo nubwo ubyita mu gitondo nuza kureba muri statistike abagore n'abagabo barimo gutandukana abarengeje imyaka 20 cyangwa 14 b'abantu nibo bake abenshi ni 3 ni 2 ni ukwezi
ni imyaka ubundi 10 uwo mu byukuri nge nawe tubana turangije primaire na secondaire imyaka 10 none se abana muri primaire biga ingahe eh 6 itandatu gardien nini gardien na bari stage ntabwo babikubwiye gardien ni fiancée eh ya 5 uyo 3 ya yindi yo ku y'abantu bamenyana niyo ya gardien gardien twarayize twiga primaire 6 turangije 6 ya secondaire mu byukuri batumye abantu batize ntabwo twazamo wenda dushaka kutaza mu baminuje sibyo ariko tumaze imyaka y'abantu bize secondaire na primaire na gardien uyu mugabo wemera kumpagara munsi y'ikirunga indege irasa cyane aho biturika umwana uyu mugabo wararanye uruhinja mpagaze kuri Nyungwe nambuka Nyungwe njya ku nkombo kugira ngo nze kujyana n'ubwato bwa mbere uyu mugabo mujya mutya mukabona saa 7 z'ijoro ndimo ndavuga ko abantu bava mu birunga baje kwamamaza nyamara abo bagabo ni bake ariko burahari benshi nako n'umwe ngewe niwe mvuga namwe mwirwarize mvuga abantu nawe ni ingenzi muri aka kazi abana banjye mbwira ngo ndagiye ngiye ku kazi kandi ndaza ntinze ngo kemame ngo bayi mutageza ngo muraza twaryamye nti unaramuke wirirwe bayi wirirwe unaramuke uzaza ryari nzaza ku wa mbere wenda ni ku wa gatanu okay uzaza twaryamye cyangwa tukicaye mukicaye tukabyumvikanaho aba bana ngiye nababwiye ntacyo nenda kuba ariko ni byiza ko baticara bategereje umuntu uza kandi atari buze ni byiza ko baryama bafite amahoro bavuga bati mama araza atinze cyangwa nta nubwo ari buze yagiye ku kazi gatuma atagaruka tukabana mu mahoro nabona abana beza kandi uko kubaho Imana ikadutiza ubuzima bakaba amahoro ntibarware mu rugo ntihaboneke intunganya ngo buri mwanya tugiye ibyo byose niwo musaruro w'akazi dukora nubwo wenda tuza tukakoramo n'ibidakorwa abantu bakavuga ati Scovin noneho turamwica ariko ntabwo mfa ntabwo dupfa turashima Imana n'abantu kandi mwagize neza buri umwe ubwo tugiye kujya muri ibyago imiryango ifite ntitugira proje ntitugira ingengo y'imari ntitugira plan minisitiri w'intebe w'u Rwanda urumva Dr. Ngirente yaje mu nteko atubwira ibyo azakora mu myaka 5 na guverinoma ayoboye njyewe Scovie wanjye n'umugabo ntabwo iyi myaka twayivuzeho yego aho niho tubereye iki njije niba we yaravuze ko azubaka imihanda akagira atyo njyewe icyo gihe ndimo ndavuga ko abana bazaba bigaha tuzaba tumaze gukora ibi akazi kanjye kazaba gateye aha wenda ukorera umushahara wazavuga ati nzakomeza kukanoza kugira ngo ibyiza bizakomoka ku mukozi bizasange mpagazaho umukozi mwiza ari abana muzamugeze mu wa kangahe ugomba kuba wiga ubona amanota anga amaki wacu amanota tunanga igitabo cyacu tukandika tugasinya ngire ntasinya mu nteko atera kashe natwe iwacu mu rugo turasinya tubika ikaye uko ngire ntazajya yitaba mu nteko akavuga ati uyu mwaka ingengo y'imari twakoresheje tumaze kugera kuri ibi muri bya bintu twari twakoze natwe tuvane ikaye mwaretse ariko tukiga gukopera nanjye mvane ikaye muvuge nti twari twavuze ko abantu bacu bazabiga bafite aya manota wowe warayabonye wowe warayabonye wowe warayabonye amanota yubwo arabonetse ese papa wewe wabonye promosiyo mu kazi cyangwa ntabwo yabonetse bavuga ati ntabwo bara promotinga cyangwa bapromotinze abakora wenda muri IT ariko abari wenda muri comptabilité ni baratugeraho ariko ntibaranyandikira ibaruwa y'umukozi ufite ikosa okay nawe twakuvivuye Scovia kuri mama wa Gasabo no kuri Scovia no muri Scovia fashion ukora ibi nibi wowe bimeze bite nacuruzaga ipantaro 6 none zabaye 10 okay wi mama hanyuma kuri mama wa Gasabo twakoraga turi abakozi wenda 20 twabaye 40 ahatuka kabara kagiye tugataha tukabika tukareba isigaye imyaka 5 nishira ya guverinoma twebwe iwacu hazaba harangiye imiryango yacu miryango yacu gutekereza iryo gina migambi hagena mikandi nuko twagambiriye kandi turako urabona guhaguruka ntabugiye
ntabwo wihuta. None urajya he ko ntabugiye. Reka tugende tukore igenamigambi nubwo narindimo nivugira dushima Imana n'abantu. Ariko tugende dukore n'igenamigambi y'imiryango. Mu mwaka w'2029 Minisitiri w'intebe ugiye gusoza iyo manda azaba ashoza y'imyaka itanu mu nteko imitwe yombi azaba atubwira ko ageze kuri kangahe ku ijana. Inteko nitangira izakora ku manywa, tuzumve minisitiri, tumwumve, twumve n'iby'inteko imubaza, tubatega amatwi nibasoza nimugoroba natwe dusasa agasambi natwe reka turure ko amazi yageze kuri 98 akaba yarayashyize hepfo bakaba badusabaga itiyo y'40,000 mu myaka itanu twananiwe kugura itiyo kuri twebwe. Mu myaka itanu turacyabarizwa mu bantu bagomba gushyirwa ku rutonde rwabo leta igomba guha VUP, cyangwa turabafasha myumvire yuko muri VUP umuntu akoramo agatera imbere. Niyo mpamvu mu myaka ibiri twe twavuyemo. Wowe wize, ubona ibyo wize hari icyo uzamarira igihugu n'umuryango nawe, cyangwa wagiye kwiga ngo utazapfa utagira diploma ariko idafite icyo imariye iterambere ryawe. Minisiteri y'ubutabera izaza itubwira iti ibyaha by'urugomo n'ubukunywa itabi n'urumogi na bya bindi byose byagabanyutseho 70%, kubera ko twabigezemo. Minisiteri y'ubutabera ntabwo ishobora kugabanya iriya mibare. Imiryango nitwo twayigabanya. Divorce ziri ku rukiko zisigaye zingana na 20% ugereranyije n'imyaka itanu ishize. Ibyo nibyo tugiye gusuzuma. Reka twambarire rero itabaro, imyaka itanu irashyushye n'intitano. Waba ufite ikibazo ubaza ngo tubafashe mu gihe tukiri hano. Siko bitubereyeho abandi, ariko ni natwe duca intege abandi. Iyo ugeze muri iyo situwasiyo ubigenza gute? Uruca intege rw'abantu kandi we wifuza gukora ibyiza nka wa mukozi w'umujyi wa Kigali. Ibi bibi bikamutanga imbere. Ibyo bitinda iby'ibibi rero biza imbere. Mpangana no kurebamo ibintu bibiri. Ese ko kunyataka namuhaye icyuho cyo kubona inzira acamo cyangwa arasesera? Iyo nsanze unyataka naramushakira irembo risa n'irya stade Amahoro, ntangaje umufundi nkarifunga. Ni intege nke zanjye namweretse bituma ariho yuririra, mpangana nazo nkazihisha, kuko nta muntu ubaho atafite intege nke. Ariko intege nke wizereka abo ndi bwite abanzi bawe ngo arizo bakoresha mu kugutsinda. Kandi intwaro zawe zose zo gutsinda intambara y'ubuzima wihora bazishyize ku iparato ngo buri umwe ajye akuramo iyo gutsindisha. Ariko iyo bimeze bityo ndavuga ngo amakosa yanjye niba ariyo bifashisha mu kundimbura, Imana mpangana no kuyakuraho kandi nkasaba Imana ngo ibimfashemo iyo nayamenye. Za nshuti nziza n'abandi nibo batubwira amakosa, niyo dukuramo gutsinda abaturwanisha amakosa yacu. Hanyuma undi rero udafite amakosa yanjye akoresha asigara asesera. Iyo asesera muha igihe. Hari igihe asesera umutwe ukinjira igihimba ntikize, ubwo umuntu aba ataje. Ariko wamubonye. Wamubonye. Iyo utamubonye ubona kugeza. Ikintu cya mbere ni ugutekereza ukoresheje umutima nama wawe ukavuga ngo ese koko iby'isi ivuga n'ibyo ikora nikomeze njyewe. Apana mu nama mbabwiza ukuri nk'uko ndi kuri televiziyo njyewe ubwanjye. Wa mwana w'ikirara muri Bibiliya ngo yari ibyo kurya by'ingurube apfurupfa arapfuka, ngo ariko ngo aricara aravuga ngo aricara, Bibiliya avuga ngo aricara yisubiramo, ngo aravuga ngo koko nkwiye kuba ndaha ko kwa data hari hari. Yagize ate? Yisubiyemo. Yigiyemo imbere yiyumva neza uwo ari we. Kuko buriya ntabwo wakwibeshya, ubeshya abandi ariko ntujya wibeshya. Noneho yisubiramo. Njyewe iyo abantu barimo banyataka nisubiramo. Ni njye ibavuga nkavuga sana icyo yavuze we nicyo, ariko umuntu yakibwiwe n'iki? Nuko ubushize nari nagize ni sha ntuzongera. Nabo babibwiye kuko batari babibonye bazaguma bacungira ahandi wavuze baburemo ki gihamye. Rimwe na rimwe icyo wavuze cy'ukuri kuko nahise mpakinga abantu bakakugira umunyakinyoma, ariko icyo wavuze cyari iki? Cyari ukuri. Ibyo birajyana n'uko nagiye kubaza nti uyu mwuga tubamo dusabwa kubaho uko kamere yacu itameze. Turi uko twahisemo kubwira abantu abo turi bo, ariko ntituri abo turi bo.
hari araka video kamwe ndi mu kiganiro ku munyamakuru mugenzi wanje intego Louise arabatsikovi ati muri iki gihe cyo kwibuka twese tuba twafasha ama video tuba tubaza abandi bantu bibazo twe twiyumva dute twe isi yose yatunguwe nuko niyumvise ya ese uriya mubona ari wege ubundi kuriya nasaga imbere ya Louise nari nabaye victim ariko iyo mba rige wabazaga Louise agakora signs zisa nizo nakoze nari kuba ndu munyamakuru strong cyetse nyine wo umutse kandi ubazibaza gusa haraho dutsindwa maranga mutima kadutwara tukarenga ku mahame y'umwuga ariko ni byiza kuyugeza ukabyibuka ukagaruka bisa nk'umuntu wagendaga gasitara ubutandukanye n'uwagendaga kagogapfa wapfuye n'uwagiye muri ibyo gaherayo ariko nshobora no gukora amakosa mu mwuga atari cyo naringamije gye numvaga ndimo gukora abantu akambwira ati uramenye suku okay kandi inama cyangwa uga ibyo ukora ni byiza kubanza ukabyumva yaba arimo kukubwira ko ari bibi kubw'inyunguzi yaba kubwira ko ari bibi agamije kugukosora byombura byakeno nuko avuga kuti ariko mwari wenge bwanje buke ko uyu muntu ari babibonye wenyine kandi ari bubifitemo inyungu nta wundi wabonye amakosa ubwo yari amakosa cyangwa ararengera inyunguzi cyangwa ubundi nkitegereza nkasanga n'utabifitemo inyungu arabona ko nakosheje akosora ngiye gukosa ntabwo mbifata nk'ikibazo ikibazo z'icyo ari cyo ikosa nakoze nkarimenya sindi kosore ibyo byago hari ikindi nsoze mvuga ngo uzajya abona twakoze amakosa mujye mutobara tudasabye imbabazi duhora dufite igitebo cy'imbabazi duhora tuboherereza tubabwira tuti utugirire imbabazi muri kiganiro nsohoye n'uzajya usanga amakosa ujye ungirire imbabazi ko ibyo nakoze n'ibyo nzakora amakosa arimo yose nyisabiye imbabazi kuko sinayamenya yose kandi wewe wayabonye ntituziranye mwese ngo muyambwire hari uwo wafashe umwanya akayigaho uwo wayarebye akayabona ni byiza ko yadukosora hari iyo umuntu akubwira ati Scovi ati yavugaga nibyo ariko terme wakoresheje si nziza sorry ntabwo nubwo aricyo naringamije ariko wa mugani wundi kukibura navuze kuriyo nanagaruka wenda mu kindi kiganiro mbyibutse nkavuga nti ruhari abanyumvise batya ubu bareba barimo baramvugira izindi urumwe navuze gufana ariko nuko babobu bakata ibiganiro bakata nabi bakasaho mvuga bariyo ntibavugaho navuze abafana bose ko nge nari nzi ngo bavira rimwe indimwe hariya niko byita bamuviraho indimwe yari umunyamahanga ariko barambwiye ngo mu gufana biba ari hasi cyangwa hejuru nta hagati ntihabamo nta gihugu kirimo mu gihugu iyo kivuyemo buri muntu aheka umuzigo we ubu kivu cyabaye nabonye Kenisi arimo gusaba agasosi ngo yirire ubugari agasosi ni iki arimo arasaba abafana ba peri ngo bamufane kugira ngo atsinda Rayon Sports ariko ngo ni ku kibuga kimeze ngo niko mu mikino baganira gusa nyine habamo ibyo wumva ukumva ntabwo byari ngombwa dusoza hariho Scovia uri inyuma y'itangazamakuru cyane abantu bari n'irya ari ubutari umunyamakuru oya cyangwa udashaka kubaho mu isura iyo kubungabunga ubunyamakuru igihe cyose niyo ndyamye ndi umunyamakuru niyo mpamvu icyemezo cy'inama minsi isohoka saa tanu tukagisoma none ubwo uzareho undi Scovi utari umunyamakuru undi Scovi utari umunyamakuru ni Scovi uri mu bukwe ni Scovi uri ku kiriyo ni Scovi uri muri aniveriseri y'abana ni Scovi wajyanye urimo koga kuri pisine ni Scovi wajyanye abana gukina imikino ni Scovi urimo gufi kamwe ngo urimo udupfayongo twose turi aho mu miganda n'ahandi ni Scovia wenda abandi jyewe sinabasha kubona uko mvuga uwo ndiwe ariko abandi tubana hanze tutarimo gukora akazi bafite uko bamvuga bitandukanye n'uko wamvuga we dukorana bitandukanye n'uko undi muntu nkurikira dukorana kubera ko hari ibintu mvuga nkavuga ngo ibyo ntacyo bitwaye ariko naba mbibona public muri mu ruhame nkavuga ngo ibi bintu abantu babigize umuco bose byaba ari bibi uko nkosora umuntu umwe nuko ntanga ubutumwa biba bitandukanye ariko umuntu nakubwira ngo kwasa ku kazi niko asa mu rugo umuntu ni mubi nibaze mu rugo ndi umunyamakuru mbaze ibibazo nk'ibyo mbaza minisitiri ari byo mbaza umugabo wanjye nibaze ibibazo mvuga ko igihugu abantu batakoze neza ariko mbibwira umukozi urera abana mwibaze uko mvuga abana bigize nabi barakaye ariko mbwira abana oya mu rugo ndi umubyeyi ku kazi ndi umunyamakuru ariko ntabwo uvuga ngo iyo ndaho ndabigutakaza
yuhirye umuturanyi wanjye arimo gukora ikintu mu munyamakuru mpamagara ribu ntimutabare mu gihe undi muturage yagahamagaye mudugudu yewe kubera ko nzi icyo yakoze urwego kiriho nigeze kumva n'amategeko akivuga ntandukanye wenda n'undi muturage utari ku rwego rwo kubimenya kuko twese ariko nk'uko nanone uwo duturanye ashobora we kumenya icyabaye kurushaje kubera urwego nawe ariho ariko sinyendeka kubajya muganga soze ngo reka kuba muganga muri karitsi umwana iyo ameza afite uramuhamagara ngo batoya ati yo ni indwara yirukankane ntabwo bisanzwe ubwo yabaye muganga kandi ntataburiye yambaye nkurugo nitaba telefone z'abantu gusa rwose muri weekend bibaye byiza muri weekend bibaye byiza mu gihe ntarimo kugaragara mu kazi niyo naba ndimo mushobora kunyandikira ubutumwa bugufi kurusha kumpamagara SMS nibwo uba ufite umwanya wo SMS wazandika nasa ku wa mbere ukazi nkazisoma cyangwa nayibona iri emergency nkasubiza yihutirwa ariko iyo mpamagara rimwe na rimwe simbitaba ubundi ukampamagara nanakwitaba sinkwemerere kugufasha kandi wumva ubikeneye kubera ko ngiye nitaba nkakora akazi ukambwira uti nkuri birashyushye ni nibyo koko ariko wakacwawe n'abana baraha bakinaga bari bashyushye ndetse nabo bagakina nanjye nari nirambitse ngo nduhuke umutwe n'umubiri nanjye nari bikeneye ni byiza ko ubutumwa bwose bwakira ziri mu gusa ndasoreza kuri iki kintu ntabwo nagenda nawe umunyamakuru ntabwo ntabwo nimusoza ikiganiro nawe umunyamakuru hano oya rembwe reka mbanze nagize ikindi kibazo cyane watubwiye ni byiza kugira n'umugisha kugira umugabo ukumva akashyigikira n'ibyo ukora ariko sinzi icyo ubwira abagore bafite abagabo babereye ikigeragezo cyo kugera ku iterambere dufite abo bagabo muri sosiyete yacu dufitemo abeza n'ababi nk'uko dufitemo n'abagore beza n'ababi tukagira abagore b'abanebwe n'ababakozi ibyiciro byose rero buri cyiciro ugisangamo ariko hari igihe umuntu ari mubi ukamugaruza ineza hakaba hari utashobora kugaruka kubw'ineza ahubwo uwo muntu utagaruzwa ineza akaba nta n'iyo afite ntako kubana bikunda kizima ni ugutandukana none se umuntu udashobora ku ineza ntayasanganywe ntiwamugaruza ineza yawe none se ubwo mwabana mute waba uhisemo kujya kuba gicanga muri mu ntambara gutandukana simbigiramo umuntu inama ariko ndavuga ngo aho kubaho nabi wabaho utagira umugore cyangwa umugabo kandi kuba watandukanye n'umugabo mubi cyangwa umugore mubi ntibivuga ko atari abandi beza washaka undi none ko abareba hanze baba batazi niba kuko ari we mubi cyangwa ari we mubi twebwe abo hanze ntabwo bitureba ubundi se byewe Scovia ndi keretse Medi Medi niyo nkora nshaka ko hanze mumenye icyo nakoze ariko ukombaho mu rugo ndabibabwira ngo mubimaze ikintu usibye kuvuga ngo usenye urwe bamutize umuhoro sicyo mumfasha se ubundi bibera mu rugo iwacu twe ko ari byo mu rugo umugabo mfite ngiye nka Scovi nshoboye kwakira uko ameze yes ubwo ndahagumye uko ameze numva bigiye gutuma nsara ndagiye sibyo nibyo ntabwo ndivuga ngo mutandukane cyangwa mugumane ariko ineza nabwo kugaruza umuntu niki niba umuntu avuga nabi ku wa mbere agakora nabi ku wa kabiri ntugumwe ntashaka gukora ntashaka gukora arashaka ko arashaka kuguma mu rugo nk'ubwo uti nta kibazo kuko uguma ushobora no kuguma bwacyo akakubwira ati suka akazi wambwiraga wakabona kubera iki amafaranga ye ntuyakoreho akaguha ibihumbi ijana byo guhabwa ahisha 90 ijana ukarisigara icumi ukarisigarana gutyo bwacyo akaza akakubwira ati twagize ibibazo ya mafaranga ngo nishyuye keredi imodoka ibi birapfuye aho twajya turya sunda biragenda bitungura akabwira ati rero kuri ya ndumu hari utwo nasaguyeho nagiye kugura ibisanga atari ngombwa mbihindurira muri ibi ntuburi by'umubwira nari mfite ibihumbi ijana hano reka mpahe nari ngiye kuyamarana nk'umwaka nyazigamaho reka duhahe ntibiguhangayikishe koresha imodoka abamennye ibanga ntabangame uwo mugabo w'inyamaswa uzi icyo akora atangira kuvuga ngo kumbe nguha amafaranga utayakeneye ukajya kuyabikaho ubu niwe nakubwiye ngo ntagaruzwe neza ariko uw'ineza aravuga ati
turakoze mwana ati subwo ntana yagacupa arimo utefatamo rimwe uwo mugabo yari mu nzira agenda avuga ati niba umugore amafaranga namuha yo guhaha akuraho igihumbi kikazaba ingoboka muri iki gihe aramutse akora byagenda bite uwo nungarujwe iki ineza naho inyamaswa atangiye kugukubitira ko yabitse kandi amugobotse yari yashobewe abo bantu mwumva ko batandukanye kandi abona aho turabafite ariko dufite n'abagore iyi saha nambaye umugore wese ureba ikigana agomba kuyamba uzi narayiguze nshaka iki uzi narayiguze amafaranga asagutse kuri minirivare cyangwa araya minirivare urushaka ngo bayaguremo ya miniri iyi saha ufata amafaranga minirivare uguremo iyi saha ariko nyine naguze wenda kuyasagutse kuri minirivare telefone yanjye wenda nakoze ikiraka nishyura kredi nishyuraho wenda ifunguro mu rugo twari dukeneye ngura amakaye y'abana ndafari kureka nanjye ngureka iPhone iyo nzira naciye wayumvishe wowe rero ayo bazanye bari bwishyure kredi yo guzamo iPhone ibigeragezo by'abagore ku itariki 29 tuributsa abantu bose z'uku kwezi kwa cyenda tuzahura muri stade amahoro dushima imana n'abantu n'igihugu n'ingabo myaka 30 n'inkotanyi mu gacwamwe n'abaganga bavuye icyo gihe n'abarimu bigishije tutagira umushahara n'abameya babaye bagurumese na ba gitifu bakoze batari buhembwe abo bantu bose tuzavuga ngo mana turagushima ko waturinze ukaturinda ntitwapfa ukaturindira muri iyi si ishaje ukaturinda umujinya wa satani uyu munsi natwe wadukora ibikomeye natwe turishimye kuri stade nta kiguzi kirimo nta kwishyura bene ushaka kuba utari n'umukirisitu wo kuvuga ngo uririmbe uko Yesu azaza n'uko muzajya mu ijuru ese we ntacyo ushima abo bantu bandi mvuze kandi abo bantu tuzabwira Imana ngo bagize neza kuba ariho n'abatakiriho turabagushimiye ibyo byose nshoje nk'umunyamakuru tuye tuvuga ibidakorwa n'abayobozi neza ariko dufite n'abaturage batuma abayobozi tubabona uko batari atari cyo cyabazindwe dufite abaturage bazi kubeshya dufite abaturage muri aka kazi kanjye nahuye n'umuturage ukubeshya ikintu kitabaye urangaye ugatwarwa n'amarangamutima umuyobozi yagusebye kuvuga ko uyu muturage twamukoreye ureba twarakoze wamubaza wabaza nk'umuturage akavuga ati nagira ngo ndebe ko wenda we nubivuga wenda bari bubikore nubwo bitemewe usanga yakwicishije ingwe ugasanga nimba ndavuga ko nishe ingwe kandi nishe injangwe sibyo gusa umuyobozi mukuru wataka meya wataka gitifu w'akagari nako meya wataka gitifu w'umurenge ati ni gute umuturage akora ibi bigenda bite gitifu w'umurenge akata kuwa kagari akenda kumucamo gatatu ni gute umuturage iyo utarahura n'umuturage wananiranye ukubeshye ugira ngo nta muyobozi wahuye nawe kandi ndasoza ikintu uvuga ngo abakozi bishimira ko tubakoresha twebwe abakozi twishimira ko dukoreshwa namwe muzi ko hari umuntu uvuga ati akarere nyoboye ntabwo kagoye hagoye minisitiri uyoboye ubutegetsi bw'igihugu muzi ko hari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu utavuga ngo iminisiteri bampaye irakomeye ahubwo hakomeye minisitiri w'intebe baduhaye muzi ko hari meya utavuga ko gitifu umurenge utavuga ko umurenge bampaye uragoye hagoye meya muzi ko hari gitifu w'akagari utagowe n'akagari agowe na gitifu umurenge muzi ko hari mudugudu ugowe na gitifu w'akagari muzi ko hari daso wananiwe ibyo byiciro byose muzi ko hatari abaturage batananiranye ahubwo batagowe n'ibibazo n'ubukene bafite bagowe na gitifu w'umurenge cyangwa w'akagari cyangwa na meya nuko ngo uyu mwana w'ikiraro ngo aravuga ngo nuko nisubiramo ndavuga ngo iwacu hari n'ibi arataha ko kwa data nta kibuze hari abagaragu barya bagasigaza kuki narya iby'ingurube wowe niba umuntu yaricaye akavuga ngo niwe ukwiye kuba minisitiri icara wisubiremo wibaze ngo ni kuki muri iki gihugu gifite miliyoni 16 wenda abagejeje imyaka y'ubukure no gukora bakaba ari miliyoni 6 kuki muri miliyoni 6 navuyemo nkaba umwe muri 30 perezida wa repubulika n'amategeko amuha ububasha akakugira akakuragiza abantu warangiza icara wisubiremo wisuzume ku myaka yawe abantu bakwiye kuba bashidikanya kuki ugiye gukora
tubwo bihawe runaka twashije ubwo haje runaka imana igira amaboko ari ku systeme nayo ishobora kumuhitana ubaka systeme nawe arebe ukomeya ayobora nuko abayeho byatuma abameya mwiza cyangwa igihe cyose ahora areremba agire inshingano ahora areremba bigatuma buri cyafata none tukaya tubona ari inkora gusa arakoreshwa cyangwa kuko yubitse inda ku muyaga ntazuye we ntazuye ntacyo afashe ibyo nabyo tubire cyangwa hari bamenye nabo bavuga ati kandi yubikira umuyaga inda ku muyaga ubwo bari kujya ninza umuyaga nurekura nzagwa mu mazi ndohame cyangwa mbere n'ubundi ntibirenze imyaka ingahe aho nashaka kuba umunyamakuru ndabashimiye nzoje mvuga ngo ndashima Imana n'abantu abantu batandukanye ejo hari abantu banyifurije yubiri nziza ababihaye umwanya mwagize neza abatarabyibutse nkanjye wabyibukijwe n'abagenzi namwe mukomere kandi Imana ibahe umugisha ariko inkunga ikomeye yanyu ni ugukurikira ibiganiro byacu ni ukutugira inama ni ukudutera inkunga n'abamamaza babana natwe muri ibi biganiro bitandukanye hirya no hino ni abaduha akazi abaduha amasoko ibiraka bitandukanye tundavuze ngo Imana y'i Rwanda niyo mu ijuru ibaha amahoro n'imigisha kandi neza mwagiriwe muzayiturwe n'abandi. Murakoze.